umuhungu arampamagara ati nabonye ubuhamya bwawe ati rero titwahura umuhungu pe namwemereye turahura anyereka ko afite urukundo nuko yari intumwa nyine yari gatumwa yari yohereje yarajije kuri mesiyo eh bigenda bite rero tubwo nyine twamaranye igihe ibazaho najyaga no kuri umuhungu ntigeze ansaba ko twaryamana cyangwa se iki munsi umwe aza kumpamagara yego ngo ngiye kohereza amatongo z'unsuri kandi mu bintu bisanzwe ntabwo yajyaga yohereza ndavuga ok nditegura yohereza umumotari umumotari angezeho araza arantwara mbona njyanye mu rundi rugo ntazi rutari urwo muhungu rutari kwa sheri isaha ya mbere ya kabiri ya gatatu irashira ndavuga se karongeye muhamagara sheri wawe ndamuhamagara se bite ugeze he ko natinze hano ko nakubona ntabwo mwenyine nta n'ikibazo nifitiye tu arangije ubwo ndanywa ku muntu uri kunywa inzoga buriya ntabwo ari kunywa amazi ngo si bigeze saa mbiri nkamuhamagara inshuro ya nyuma numva niriho saa tatu masaha ine ndamuhamagara nabwo biranga umumotari ahita amfungira no mu nzu za saa yine nongera mbifuriza kugira ibihe byiza cyane niba mukomeje kubana na Dream TV muri stories zacu ndetse n'ibiganiro nizere kandi ko umwana amaze gukora subscribe byumvikane neza yuko stories cheer ha azikomeza kubageraho mbere y'abandi ubundi ugifungura video iyo ariyo yose rwose mbere yo kuyireba ntacyo bitwaye manura urutoki gato cyangwa suri yawe niba ari computer ukandi kwa gukana k'umutuku ibintu bigende neza cyane muri no minsi twatangiye no kumenyekanisha ibikorwa by'abantu badukurikira ejo hari umuntu wari kumbwira ngo duhure tuvugane ubwo namwe mwese ni karibu kuri nimero mubonamo hasi hanyuma ubwo kuba muze gukora subscribe mwigurira akantu cyangwa se mujye mumuhamagara mumubwira ati njye narabirangira nushaka kumena screenshot bimere neza cyane kabisa uri mu Rwanda fresh uri hanze diaspora namwe it's okay go by the name Rugamba as usual hari umusista noneho mbona Iwan niba konje niba cyangwa twite sha wavuye amahoro ameze neza cyane kabisa cyane cyane niba tugiye kuba twivuganiramo buke ntekereza ko wenda wasanga aribwo bwa mbere ufunguye ikiganiro cye cyangwa se warigeze kumubona mu kahise it's okay byose ni byiza cyane reka tumuhitaze amakuru sha amakuru ni sawa wahinduye cyagiye wari wifunze ukuntu ariko ndabona hari still ukunda ariko it's okay byo ntiturabitinda umeze uteze arebye ndaho nyine iminsi iranyibikiye yakwibikiye amaze kwiheba disi urumva utazi ibyo aribyo oya ntukibero cyari muto by the way risi kwambwiraga ngo urukundo nushaka kurusubiramo nyuma y'uko bigenze kuriya wampamagara ngo yatiruga urukundo namaramaje noneho hari n'abantu ngo bagiye baguhamagara nyuma y'uko dukoranye ikiganiro ngo bafite urukundo rwiza bafite urukundo rumeze neza ariko uza guhuriramo n'akaga uti umumotari arakwiga biza ya umumotari menya batwika kugeza n'iki n'iki uvuze ati abagabo muri amademo cyane muri beza byagenze bite we tesi wenda nyine nk'ubushize sinzi ni aba bantu babikurikiranye babibonye hari n'abatabibonye wasanga hari n'abagiye kukubona bwa mbere nta kibazo wa mushere wari warampemukiye bwa mbere nyine ya si ubu navuga ko ari nko kwihimura no guhora yantumyeho murabona ukuntu nyine umuntu ashyiraho nimero anumaho umuntu kugira ngo aze yihorere muri make cyangwa abaze nyine ibintu nk'ibyo kandi koko uwa mbere ni we wari wamwanze ibintu byanyu byo kwangana yego komeza utubwire nari namwanze ariko nyine byatowe n'impamvu ze so ndangije umuhungu arampamagara ati nabonye ubuhamya bwawe ati rero titwahura umuhungu pe namwemereye turahura anyereka ko afite urukundo anyereka ko ari wa muhungu nyine ubirimo neza ntahuriye n'umwe wambaye ibyawe
kumbi icyo nari nzi nuko yari intumwa nyine yari gatumwa ari yoherejwe yarajije kuri misiyo eh bigenda bite rero tubwo nyine twamaranye igihe ibazaho najyaga no kuri umuhungu ntigeze ansaba ko twaryamana cyangwa se iki niyo nageragezaga no kubimubaza yarambwiye atuye ikintu cyagutunguye cyane ikintu cyantunguye nuko kunkujya gusura umuhungu rimwe kuri gatatu muri geto ataragira ikintu kwaka ni ibintu abantu hasi baraje bakwatake tugwasangura inda n'ubundo bikunda ariko ni ibintu bisanzwe bibaho muri ni ibintu bisanzwe ahubwo byara ntantunguye ntangira kumwibaza na bwase no muhungu ni muzima ntagakunda wakobwa kuko ntabwo wajya gusura umuhungu rimwe kabiri gatatu unateke urye ubona nyine nta n'ikintu mubwira unahindura imyenda byose arangije tuguma gutyo najya ngegeze ko ngo se ntago uba wumva ushaka ko twenda twakwishima cyangwa se kambwe gatoya ntago tugomba kubikora ko tuzabikora twabaye nyine reka nkwibikire muce mu ijambo gato mwari mumara igihe kingana iki shato tumanye kuva nyine yabona burabuhamya hari hashize nk'amezi nk'atanu turi kumwe yego ko ntago nayo nzi nyine cyamuzanye tu komeza aje najya mubaza nyine akansubiza icyo gisubizo kidahinduka ngo reka ngo tutegereze ngo bizagire mu gihe cya nyacyo namwihore mbese koko wowe wumva kumushaka cyangwa ashaka kumugerageza ngo urebe njyewe nashaka kumugerageza bitewe n'ukuntu nza abajama b'i Kigali ukuntu baba bashyushye bari mu bicu nashaka kureba no muhungu usu ni urukundo wose ako nyine kubwo kubabazwa ukabona umuntu ukwitaho ntabwo birirwa ubitekerezaho cyane ya vrema donk so umunsi umwe aza kumpamagara yego ngo ngiye kohereza amatongo z'unsuri kandi mu bintu bisanzwe ntabwo yajyaga yohereza amatongo ariko mwari mwavuganye ko uramusura cyangwa yaragutunguye yarantunguye yego kuko ntabwo twari twavuganye nari gutega nk'ibisanzwe ibisanzwe aho umugezeho ngo yarantunguye yohereza umumotari amuhana nimero yanjye nyine aza murangira ngo nishobore kuwutora ko urumva twavuganye akambwira nawe ubwiye umuntu ati hari umuntu ndaza gutora namuhaye nimero kandi umuntu uri kubwira nyine ubizi ko ari shere ntabwo wakwirirwa ubyanga reka ntiwajije inganya ndangije ndamubwira ke nta bibi se ko bintunguye arangije avuga ati we wigira ikibazo ese ntabwo dukunda tumba nshaka rimwe rimwe no kugutungura nta mpamvu yo guhora ahantu hamwe ndavuga ko nditegura yohereza umumotari angezeho ndamubwira shiri ya moto nayibonye tirekanse wabwiwe n'iki ko ari wiyohereje yamuhaye nimero yawe none aravuga ngo kanaka no muri telefone ye mbona tuvugana mbona nyine ni wa muhungu yego ndavuga ati ko nyine ni kwa kuntu umuntu aba afite nk'umumotari we cyangwa se nk'umuntu atuma utuntu umuderivaringira abana n'imizigo akaba yaza sinanabitindaho kubera nyine wenyine unabonye nimero y'umuntu kuko ntabwo umuntu yakwizana ntabwo umuntu yakwizana ngo ahita afomboza ngo kanaka ibyo biragoye rwose n'abadukurikiye ngo babyumve arangije nyine turaza arantwara mbona njya mu rundi rugo ntazi rutari urwo muhungu rutari kwa sheri wawe rutari kwa sheri noneho ndamuhamagara amageze ese uri hehe ko umumotari mbona ari kundenza ahantu hambwiye tuba twicaye uri hehe ko mbona utahaza nyine hari ahantu harimo byeri mbona nyine hari nk'ibintu nk'ikintu bateguye tu wagira ngo hari n'ikintu kijya kubabera iwe tu ni uko uwo mujamo ariko nari ntaramenya ko ariko umumotari ahubwo nari nzi ko ari undi busanga wenda nka sheri hari igihe umuntu aguhamagara kuko ntabwo igihe cyose mwahora muhurira mu rugo hari igihe muhindura wenda n'ahandi hantu muhurira bivuze ngo wagiye kubona winjiye ahantu si kwa sheri wawe ndamuhamagara ndamubwira se ahantu bite ngo yewe ugumye aho ngo ndaje ngo mu rugo ngo mfite abashyitsi ngaba ku kazi ngo n'aba bose bansuye ngo rero ngo bugumye akanya gato ngo ndaje yakubwiye ko impamvu mutara atakwirukankanye mu rugo kwa sheri wawe afite abashyitsi ba bose bahaje hari ubwo urumva umuntu nyine wizera ntabwo niriwe nshidikanya aravuga ko ubwo mba mfata icyo kunywa isaha ya mbere ya kabiri ya gatatu irashira ndavuga se
kanjye muhamagara sheri wawe ndamuhamagara se bite ugeze ko natinze hano ko nakubona ngo ndaje ngo sheri ngo ndimo ngo ndafunga ngo ngiye kwaherekeza iki tubwana kuri telefone y'uwo motari eh ubwo wahise ngo akenshi uvuga ati sheri azasange ntabwo mweye niye nta n'ikibazo nifitiye tu arangije ubwo ndanywa ku muntu uri kunywa nzaga burana ngo ari kunywa amazi atangira kuza amagako ako agatima nabwo akamugatera se no muntu ari hageze giye twahire tuvugane ngo arimo araherekeza abantu ndamuhamagara nsanga nimero ye ntagiri seri wawe we niko buri kwira amasaha arimo arakura bitangiye kugera mu masaha ya saa mbiri z'ijoro Mbese akuraho telefone no hageze mu masaha saa munani saa cyenda nawe urumva amasaha yari menshi aciyo ndangije no kubivuga mba numva bineye agahinda foni ivaho ntiwigeze se utangira kugira ubwo buvonye foni ivuyeho wenda naravuze kubera nahanagiye atangiye kujyamo agakoni sinanabitekerejeho cyane navuze ni inshuti yaramwize yahasanzwe cyangwa nuko twavuganye inshuro zirenze ebyiri ambwira ngo arajaje yego sinanabitindaho cyane sinanabibaza n'uwo motari se ati ko ataje tujye kumwa mu rugo wapi ahubwo ngumanywa atangira kuzamo kantu ko gusinda kuko ntabwo umuntu aba anywa amazi yego ubwo bwakwije ubwo uracyari aho mu cyumba na wa mumotari nawe umumotari no muri shambrete tavuga ngo ni mu cyumba na saro wenda ngo wicare mu cyumba ntibatangiye gutekereza ariko sheri yaziranye n'abantu sheri wese yari umuntu utishoboye cyangwa yari ishoboye ariko urabona hari amashambrete manini abameze neza hari harimo inzoga nyine wicara harimo intebe ubona gito yatse ndavuga gusa bigeze saa mbiri nkamuhamagaye inshuro ya nyuma numva niriho saa tatu masaha ine ndamuhamagara nabwo biranga motari ahita amfungirana mu nzu za saa yine kurumva umuntu wanyweye guhera mu masaha cyenda ibyo aribyo byose aba batangiye gusinda motari atangira kumfungirana tutangira kugundagurana numva nyine ntabwo umuntu yahita aza ngo gutyo ngo nuko wasinze ngo ahita aza niyo wenda waba utabasha no guhaguruka mbwa kuri gufunga bite bite gufungirana ahantu ni iwacu arangije dutangira kurwana tangira guhera ku myenda nari nambaye nyirubwumva abantu bari gufatana imyenda iracika ntibigeze umubaza impamvu nyirizina se itumye gukingiranaho na sheri wawe utaza na telefone yanze kubicamo nyine ubwo twamaze kurwana imyenda irimo tumaze gucika dusigaye twambaye imyenda y'imbere twese noneho ndamubaza ese ubundi ko turi kumfungirana kugera n'aho turwana tukamenagura n'ibi bintu byose na telefone yanjye ikameneka ubundi sheri arihe kora telefone itariho arangije arambwira ngo reka nkubwize ukuri ngo urampa ku neza ngo usohoke hano neza ngo cyangwa ngo nkwihorere ntiyabi ubwo nta nubwo aransobanurira icyo mubajije cy'uko yamfungiranye atangira gushaka ngo muhe ku neza ngo turyamane wakibuka ukuntu sheri wawe bitatabikwaka nakubuka ukuntu n'uwo muhungu tumanye ameza angahe nta kintu arambwira nkavuga ati wapi kwaba ari ukwisuzuguza byaba ari ntabwo byagaragaraga neza kumbi urumva nyine we uwo sheri wa kabiri yakoze ibyo bamutumye diri yarayirangiza ahubwo ashaka no kugira ngo babe bamuhohotera aneza abandi nyine uwo yihorere yumve yishimye yego disi arangije ubwo icyo gipangu cyari kirimo insoresore gusa igipangu cy'abasiribateri ntabwo wataka cyangwa se ngo uteze akavuyo mu gipangu utazi kuko ntabwo wabona umuturanyi agize ikibazo ngo bananirwe kuza kumurwanaho narabyihoreye ndangije bigera aho nimba hari hashize nk'iminota nka 40 cyangwa 45 nimba abaturanyi baravuze ati bano bantu bari gupfa iki bahamagara sheri w'uwo mumotari ubwo urumva nawe yahise aza yiruka ariko ubwo nta kintu cyari kigeze kiba
ubwo twagumye gutyo bigeraho twamaze gucana imyenda tuguma gutyo ubwo mwarahanganye koko eh muri iyo minota nibwo yavuze uwo mukobwa atarazanye ubwo mva bamuhamagaye natwe turi mu nzu tutanabizi nibwo yavuze ngo byose ngo ni cheri wawe wabigize ngo ibiki nyine narabimbwira numva kari kari ibintu bya panse wa musore wa motari wa motari eh yaje kugusobanurira impamvu yabyo ngo nuko ari uwo muhungu nyine wamutezemo agatego kugira ngo wamutumye yihorere niyo biba ngombwa ari nganantera inda kuko kumbona nguma nidegenje ntabwo biba bimushimishije yego sha kandi mwatandukanye ntayo guteye none se n'uwa kabiri yampaye nawe ntabwo yigeze abikora ahubwo ubwo bashakaga n'utazagira icyo amarira uwo motari ushobora kwimuka agahita agenda sinzana mu wa kabiri ariko wa kabiri yashyiramo agategeko ari kuyigutera ukurikije ko wari umaze kumwizera yari kuyinera shaba aramukundaga desi ubwo rero twagiye kubona tubona umukobwa arakomanze umuhungu afunguye yakubitwa n'inkuba yibaza ukuntu uwo mukobwa abimenye yibaza ukuntu agezaho umukobwa nawe yabuze n'ikintu avuga umukobwa we uwo umushari wa motari ko urumva abaturanyi baramuhamagaye urumva turi ku Rwanda aje umuhungu akimubona nabura icyo avuga umukobwa nawe amarira niyo yisutse kuko urumva umuntu wasanga mwambaye ubusa nta kindi yakeka nta n'ikintu wamubwira ngo abyumve abona mwese muri nekite arangije umukobwa ataka gutangira kubigira ibintu bya fayiti kubera ko nari mbonye wenda kaje navuga akanyumva kuko abahungu ntabwo nari kubatakira ko sinari mbazi ndambwira se waje wamperekeje nkakubwira uko byagenze wa musiste umujyama ubwo yari akikora iki se yasabye imbabazi umukunzi we umujyama yaravuze umukobwa amubwira ati ntacyo nkeneye kumva tose ubundi mpita ko ndamubwira ati rero mpereza imyenda nsohokane n'ubushyari wawe amperekeze natashye nambaye ikabutura ye n'isengeri nyine ko urumva ibindi byose byari byangiritse mukobwa ako kanya mukiri aho ntiyigeze atinyuka se ngo avuge ati narindi guhora ngo asobanure ubushyari we kugira ngo wapi ko umukobwa ntambwira ushaka kubyumva yambwira ati cikika yambwira ati tuza kuko ntacyo nkeneye kumva ibyo mbonye nabibonye kwisobanura biramuyobera ku nanjye nahise ko nigendera umukobwa aramperekeza nyine ubwo ndamubwira uko byatangiye sinzi amaherezo yanjye yabona sinzi uko ibyabo byagenze n'uwo muhungu nawe kuva n'icyo gihe sinongera no kumva namumagaye na nimero yahise ayikura yego ubwo rero urumva mu isi habamo akagambane kenshi yo nyuma ntiwongeye no kumenya ngo ese ubungubu hanyuma rero nibyo byaje gutuma uvuga ati uvuga uti ndazinutswe ibintu by'inkundo wapi cyane rwose kuko urumva umuntu we mu kibe inshuro zigera muri ebyiri ku si ya gatatu nzizera nzamenya nizera ndeke yala ese uwo mugani uwo muntu wo kwizera umuntu yamwita ndetse se sinzi wapfa kwizera rugamba ariko nawe ntabwo nakwizera ko uwo ngo wa kabiri nagerageje kugira ngo wenda ndebe ko yakunda nawe ya mbere yutyo noneho hanabikora mu buryo rwose butomoye bumeze neza ushaka no kuba bwakangiza umuntu burimo disipurine rero ntabwo kwizera wapi ibintu by'inkunda wapi rwose warazinutswe nabivuyemo sinzi wenda nimba agatima kazongera kugaruka ariko kera nabwo sinanabiteganya kabahungu ntabwo ari abo kwizerwa none se tesi shawara kupore disi ariko sinzi buriya ngo inkoni hirya wasanga ari inkono yawe itarashya sibyo wenda wasanga naravuze ntazi nta rukundo bya bintu by'inkondo atari utuntu twawe ntabwo abantu bose tuvuka ari amahirwe yego disi ntabwo amahirwe y'intama ngo ariyo y'ihene nk'ibyo bintu ntibazi kugira ngo hari uwo twise ihene cyangwa intama ariko buriya n'igiti cy'icunga n'ikipera ntabwo bihuza amahirwe ntibinatinda kimwe ku butaka ubwo ngira ngo ngayo nguko yarambuye uti reka nze mbabwira ariko purize mwe mudukurikiye mujye mwaho mutanga ibitekerezo hari abantu bazi ko ibi bintu bikomeye bitababaho hakaba n'abandi bazi ko bikomeye bibaho ariko bakaba batakifuza kujya gute kubishyira ku karubanda cyangwa se no kuburira abandi ibintu ntugize kukubaza tugihura nta pfumwe ze bijya bigutera ngo wumve wakomeza ukabyimenyera hari abagira agahinda bakumva bakimenyera
icyo nkora ko mbitekerejeho cyane ntago nabyakira icyo nkora no kwiha amahoro nkishya umutuzo ngumva ko byarangiye ari igihe cyabyo nyine byari kuba kandi byararangiye icyambere no kwishyira umutuzo iki kiganiro utanze uburenganzira tugishyire ku gahanze nta kibazo rwose ntacyo nishinje asanga nyamara hari umugabo rikoze akagerageza akavuga ati umugabo udafite urukundo ahino niki niki ubwo tuzahura nawe nimba ari uko byagenwe nyine tuzahura n'undi kiganiro ntabwo cyatuza guhura ubwo tuzahura imana nishaka yego reka ntabwo turi buze kuganira byinshi cyane reka ngushimire ku kuba witanze nyine icyo nzi icyo mpamya nashidikanye ni uko mwe mudukurikiye yaba ubuhamya duhabwa n'abahungu murabizi ko nganira nabo murabizi ko nganira na n'abana ariko bafite abahagarariye abana batoya ntabwo biba byemewe murabizi ko nganira n'abantu nyine bagiye batandukanye hanyuma rero icyo nakubwira ni uko ibihari abo bifasha nubwo nabonye hari abatabyakira neza wenda baba bashaka kumva ibintu biryoshye gusa ntabwo si twahora tubana n'ibiryoshye mukomeze mukuri subscribe ubwo munakomere cyane abari hino mu Rwanda n'abari hanze bikomere tese ihangane nawe hari mu minsi iri imbere nijya kuzana umugore wa kabiri nzakwibwirira ntabwo nshaka guharikwa ndeko mfite se basi nshaka umusore ntabwo nshaka umuntu ubwo uzaba utandukanye n'uwa mbere se nge tuzashoboka urabona hari impeta ngendana muba mwazi kwemureka ndi umugabo w'umusore umugabo w'umwana mwiza ndi umugabo w'umwana mwiza n'ukuri komera tese reka tukufurize kugira akagoroba keza nawe mesi kandi dusubire ubutaha by Jah Blessing the blessings of a blessing.